Eyo wagwan Kigali, Rwanda, wagwan East Africa, wagwan Booster Family, nitwa Ankoke. Right about now turi kuri Kigali The Light Hotel, herereye hano Nyarutarama, hagiye kubera ikiganiro n'itangazamakuru cyangwa se press conference igiye guhuza EAP cyangwa East African Promoters ndetse n'abanyamakuru, ariko kandi East African Promoters nago bari bonyene uyu munsi, ahubwo baherekeje ibyamamare bitandukanye bizitabira Iwacu na Muzika Festival 2026. Izaba ni iserukiramuco rizenguruka intara zitandukanye z'igihugu, zerekeza mu byerekezo bitandukanye by'igihugu, aho muri uyu mwaka nk'ibisanzwe bafite abahanzi barimo Kevin Kade witabiriye iri serukiramuco ku nshuro ya mbere, bafitemo Kenny Soul umaze kwitabira inshuro zirenze imwe, harimo Bushari umaze kuba umwami w'urubyiniro mu bitaramo byinshi bitegurwa na East African Promoters cyangwa se muri ibi bitaramo bya Iwacu na Muzika, harimo kandi Davis D, harimo Roskana, hakabamo na Chris Easy ababyibuka muri Iwacu na Muzika y'umwaka ushize yari ahari. Hari ibyamamare bitandukanye bari kugenda baza batandukanye, aka kanya murabona Kasha Makokero uherekejwe n'itsinda rigari, nawe umaze kuhagera. Ni benshi bahari, ariko byose ikigamijwe no kugira ngo tuze kuba tugiye kuganira, turi bwinjire muri byinshi, tumenye ngo ni bande bahari, ni bihe byamamare byaje, ese ibyo kwitega muri iri serukiramuco rikunze guhuza benshi, navuga ngo ni icyasimbuye Primus Guma Guma Superstar. Hanyuma nkuko nabivugaga, hari ibyamamare bitandukanye. Placide uze kunyemerera unyerekezeho kamera, Placide unyerekezeho kamera kugira ngo ibintu birusheho kuza kugenda neza cyane. Hanyuma iserukiramuco rya Iwacu na Muzika Festival uyu mwaka rizatangirira mu karere ka Karongi, aho tuzaba dutaramana n'ibi byamamare byose. Hari benshi bategerejwe, ubwo icyo kwibaza no kuvuga ngo ni ibiki biri buze kuba bivugirwa hano. Ibyo byose turaza gukomeza tubane. Nitwa Kevin Kanamugire ariko nyita Ankoke, kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza, tujye kwinjirana muri iki cyumba. My name is Hamis Sango. We are so happy again, and pleasures us for this festival. Habaye hari abanyamakuru mbona bari gusetinga, bakwegera hano imbere abakiri inyuma, kugira ngo abaterankunga bacu bari inyuma baraza guhita begera imbere kugira ngo baze kubona inzira. Abakiri gusetinga mubaye mwasoje byaba ari byiza kurushaho. Now, igice cyacu cya mbere rero turatangira twakira abafatanyabikorwa bacu baduherekeje muri uru rugendo rugiye kuba ku nshuro yarwo ya gatandatu. Nk'uko muri kubibona, ni urugendo tugendanyemo na MTN, ni urugendo tugendanyemo na Primus muri uyu mwaka, ni urugendo turi kumwe na BPR, ni urugendo turi kumwe na Vitalo. Uru rugendo rwose rero cyangwa se riserukiramuco rikaba ritegurwa na East Africa Promoters. Ladies and gentlemen, allow me now to welcome the MTN representative on this panel. Twamukomeye amashyi nyamuneka. Murakoze cyane. Hanyuma twakire Primus, iduha vibe, ni yacu muri urugendo, iduha ibyishimo. So thank you so much Primus for your support. We appreciate you again. Hanyuma ni urugendo kandi nk'uko mubibona turi kumwe na BPR Bank nabo twabakomera amashyi. For people for better. Iyi ni banki yaziye igihe, ni banki y'abanyarwanda, ni banki yacu twese, ni nayo mpamvu ari banki y'abahanzi n'ubuhanzi bwose muri rusange. Barakoze cyane. Hanyuma mutwemerere muri uyu mwanya twakire birumvikana EAP n'ubundi tugurira iki gikorwa muri iki kiganiro.
Thank you so much. Now, nyuma y'abaduherekeje abadufata kugira ngo ibi byose bishoboke, mwanyemerera tukakira abahanzi bacu muri rusange. Ni impano isanzwe, ni impano z'u Rwanda, ni impano z'Abanyarwanda zifite ubushobozi bukomeye, ni nayo mpamvu tugiye kwishimana nazo muri riserukiramuco kugira ngo ibikorwa byabo, inganzo n'ubushobozi biri mu bana b'u Rwanda bigere hirya no hino mu gihugu. Ubwo bari muri protocol bamfasha kugira ngo twakire n'abahanzi bacu tubone gutangira ikiganiro cyacu. Twongere gushimira cyane abafatanyabikorwa bacu. We thank MTN, thank you so much again, Primus, BPR as well, Vitalo ndetse na East Kiganiro anaduhera ikaze abashyitsi bacu ndetse n'abafatanyabikorwa bacu. Niyo tuvuga abashyitsi twumve abahanzi bo bagiye kuduherekeza mu rugendo rwa MTN wacu Muzika Festival. Thank you. Thank you. Murakoze cyane. Baje kubashimira mwese ko mwaje uko twabatumiye, nafatira umwanya wo gushimira abafatanyabikorwa bacu. I just want to say I want to thank you all the media. We invited them, they came on time, and they want to apologize to start a little bit late. And I want to take this opportunity also to thank our partners, MTN, Primus, and BPR. Also, I want to thank the artists who are here right now. We are about to start our press conference. Before I start, I want our partner to introduce by themselves also. Let me start by MTN. Thank you. Muraho, my name is Somdev Sen. You can call me Som. I represent MTN Rwanda as the Chief Consumer and Digital Officer. I'm very glad to be here today. Muraho, BTS. Sawa. All right, so this is Fadi. I'm Primus Marketing Manager, and I'm very happy to be here with you today. Also, I'd like to add to what Joseph said. Thank you for the media who's being here with us today. Also, thank you for EEP, the organizers, for making this show possible. And a big thank you, Marakoze, Chani, to all the artists that are joining us in the tour today. Marakoze. Bravo. Nitwa Patricia Garuka. I am the acting head of marketing, corporate affairs, and citizenship from BPR. We are very, very happy to be on board this very, very special event for the first time, and I think the first bank. Mireneza. I'm Jimmy Mugabo, and I'm in charge of sponsorships at BPR. We're happy to be here and to partner with EAP. Thank you. Thank you so much. I think now it's time for the artists too. Reka mbe n'abahanzi bacu kugira ngo babibwire. Murakoze. Murakoze. Amazina yanjye ni Chris Easy, and nishimiye kuba ndi hano, ndashimira abanyamakuru uri hano wese, and thanking so much our sponsors. Thank you so much for believing in Rwandan music. We are here not to disappoint you. Murakoze cyane. Murakoze cyane, nanjye banyita Bushari Bushido. Mbere na mbere ndashimira EAP, ndashimira na MTN, ndashimira n'itangazamakuru. Nanjye ndi tayari, turi kumwe 5 kuri 5. Mwiriwe neza. C'est Marina. Nanjye nagira ngo mbabwire ko I'm ready. Ikindi turi kumwe 5 kuri 5. So thank you all for coming.
And special thanks to our thank you so much. I'm so happy to be here. Yo, it's a Sean Boy Sugarman, big man, Mwana Davis T. Media, what's up? Mambo vipi? Yeah, it's a Sean Boy Sugarman, big man. Nishimiye kuba ndi hano ku nshuro ya mbere mu Iwacu Muzika Festival, MTN Iwacu Muzika Festival. Nishimiye kuba ndi hano. Yeah, so I hope ko turi buze kugirana ibibazo byiza n'ibisubizo byiza n'ibihe byiza. Thank you. Mwiriwe neza. Nitwa Roskana. Nishimiye cyane kuba ndi hano nk'umuhanzi uzagaragara muri MTN Iwacu Muzika Festival. Nshimira ubuyobozi bwa EAP bwangiriye icyizere ko nshobora kuba part of this. I'm very excited. Mwarakoze cyane kuntekerezaho. Ndashimira media yitabiriye. Ibisigaye no kuzareba uko bizagenda kandi turiteguye kubigenza neza. Murakoze cyane. Yego. Ngira ngo uyu mwanya n'ubundi ubuyobozi bwa EAP bwahita buduha ishusho y'uyu mwaka kugira ngo tuze kujya mu mwanya wo kubaza ibibazo ariko dufite amakuru. Ishusho ngari ya MTN Iwacu Muzika uyu mwaka ahizanyura icyo twiteze ndetse n'imyiteguro kugira ngo tuze kugaruka noneho tujya mu mwanya w'ibibazo ntituze gutinda. Kwishongari mbanje guhera nkuko mubibona hari abahanzi babiri tutari kumwe hano ariyo Kenisol na Kevin Kade. Tumaze ibyumweru bibiri baratse uburenganzira bwo kutazaboneka kuri uyu munsi. Hari ingendo z'akazi barimo bari barabitubwiye ko kuva ku wa gatandatu batazaboneka, ariko tumaze igihe tuzi iyo tariki yabo. Aho bari nabo bo nyuma ya press conference baraza kugira icyo batangaza ubwabo. Icyo ni kimwe, ariko mu rugendo tuzagendana. Yeah. And let me say it in English. We are missing two artists right now, Kenny Sol and Kevin Kade. They request for permission not to be available today because they have some other duties, and but they are going to communicate right after this press conference. Ubwo ngarutse ku rugendo dufite, nkuko mubizi dufite urugendo ruzamara amezi abiri, ruzatangira ku itariki ya 20 z'ukwa gatandatu rukarangira ku itariki ya 1 z'ukwa munani. Ni urugendo ruzajya mu turere mu ntara zose z'u Rwanda, mu turere 4 nako mu turere 7, aho tuzahera i Huye tukajya i Muhanga, tukajya Karongi, tukajya Ingoma, tukajya Nyagatare, tukajya i Musanze, tugasoreza Rubavu. Ni urugendo tuzaba turi kumwe n'abahanzi bose uko mubizi. Ni urugendo kuri inshuro hari byinshi bizahinduka mu mitegurire yacu, muzabibona mu bijyanye na stage, urubyiniro dushaka gukora kuri inshuro. Noneho ni urubyiniro rufite standard iri hejuru, nicyo twabateguza cyane cyane. Kandi ikindi gishya kizaba kirimo nuko tuzaba dufite abafatanyabikorwa bandi bo mu turere PSF zaho, aho tuzaba turi kumwe nabo bazanye ibikorwa bitandukanye byabo mu kwamamaza bitewe n'ibikorerwa mu karere runaka. Icyo ni kimwe. Hanyuma kuri inshuro nashaka kugira ngo dufatire umwanya wo gutangaza ikindi kintu gishyashya kizaba kiri muri MTN Iwacu Muzika kuri inshuro.
nk'uko mubibona ku bufatanye na Primus hari urugendo rwabanjirije uru turimo rwamaze imyaka 8 rwa Primus Guma Guma. Urwo rugendo mwararukurikiye, bamwe muri mwe mwari batoya ariko narwo mwararukurikiranaga icyo gihe. Kuri iyi nshuro rero ku bufatanye na Primus hari ikintu gishya Primus yongeye muri iri serukiramuco. Ikintu gishya yongeyemo nuko yifuje yuko abatsindiye Primus Guma Guma bazitabira MTN Iwacu Muzika. Ibyo tubitangaje ku mugaragaro. Ndaza guha umuyobozi wa Primus hano nawe agira icyo abivugaho. Ni ukuvuga ngo muri Bukare hari umuhanzi umwe watuvuyemo, ariko nk'uko mubizi tuzakora mu burere 7 kandi n'abahanzi bari batwaye Primus Guma Guma ari 7. Hari ibyo rero tumaze kubishyira ku murongo, abo bahanzi bazitabira iryo serukiramuco. Ni ukuvuga ngo wenda bize mbona bari kongana ngo Urban Boys, Urban Boys aboneka, na Platina wazagarara Dream Boys, n'abandi na Bruce Melody, Riderman, Komeje Knowless bose bazitabira. Ubwo tuzagira n'umwanya wo kwibuka watuvuyemo, uzaba atagihari mu bitaramo tuzagenda dukora nk'umuhanzi watwaye Guma Guma. Abo bahanzi rero ni ukuvuga ngo muri buri gitaramo tuzajya tuba dufitemo umutumirwa. Azaba ari umutumirwa, ari umushyitsi waje muri Iwacu Muzika, muri MTN Iwacu Muzika nk'umutumirwa muri buri gitaramo, muri buri event. Azajya aza nk'umutumirwa wacu kudusangiza ku mateka y'urwo rugendo, uko byari bimeze n'ukuntu umuziki w'iki gihe umeze. Urumva rero twafatira umwanya wo gushimira Primus ku bw'icyo gikorwa yatangije n'ubu ngubu igikomeje. Ku bindi nk'uko mubizi mu ntara harimo kugenda, twebwe dukora event yo kumanywa murabizi itangira saa 8 kugera saa 1. Ni urugendo twifuza kuzagendana namwe, twifuza kuzagendana namwe mwese n'abahanzi bazaba bahari. Ni urugendo rufite icyo ruzahindura ku muziki wacu. Nk'uko mubibona uko imyaka ishira hagenda haza n'indi generation mu muziki. Twebwe ntabwo tugifata nk'abano bahanzi nk'uko mubita ngo abahanzi bato. Oya, nta muhanzi umara imyaka 5 akiri mutoya. Ni abahanzi bakuru, ni abahanzi bafite ibikorwa, ni abahanzi bafite ibyo bakoze, bafite n'abakuru babo bafite ibyo bakoze. Ubu navuga ko hari uko imyaka igenda ishira hagenda haza n'abandi bahanzi bavuka, ariko noneho nyuma y'imyaka 5 barashoboye kuba bakora tuwa nk'iyi ngiyi bayikora. Niyo mpamvu twabagiriye icyizere, ariko Primus yongeramo ubufatanye n'abakuru babo. Bivuga ngo nicyo twababwira wenda mu rugendo tugiye gutangira, kugira ngo nabyo mubimenye wenda nyuma yo twaza kwakira ibibazo, kugira ngo ibibazo bitangire. Ariko mbere yuko ngira icyo mvuga, naha ushinzwe uhagarariye Primus kugira ngo akonfaminge icyo kintu cy'abartiste ba Primus Guma Guma. I was saying, Fadi, we want to thank Primus, how they support the industry, and how you decide to bring on board the Primus Guma Guma champions. And I would like you to tell them something about that. Thank you. Thank you, Joseph. So, first of all, we're very proud to once again be sponsoring MTN Iwacu Muzika. Every year we've seen this platform grow bigger
attract more Rwandans and generate greater excitement. And as Joseph was mentioning, this year we wanted to make it even more special and more exciting. So we are very proud to announce that Primus will be bringing Guma Guma champions as special guest performers across the tour. So we'll be having Bruce Melody in Ngoma, Urban Boys in Rubavo, No Less in Muhanga, Riderman in Musanze, Dream Boys in Huye, and Tom Close in Nyagatare. So get ready for bigger performances, bigger excitement, and we can't wait to enjoy this season of Iwachu Musica 2026 together with you. Thank you. Warm of applause, ladies and gentlemen. Ibi bintu si byiza se? Okay. Yeah, and also want to give it to MTN to say something about the festival. Murakoze EAP. That's all I know about Kenya, Rwanda, so I'll continue in English. First of all, another edition of MTN Iwachu Musica. We are so honored and so happy to bring about the new one in 2026. I think for MTN, the last 1 week has been all about music. And if you've been following, not only Iwachu Musica, we have launched our Nicho Jihe campaign with a song. Okay, Nicho Jihe, I don't know how many of you have heard. Can you guys raise hands, people who have heard the song? Do you like it? So please go, people who have not heard, please go ahead and enjoy it on YouTube. Please see the video. It's about our journey as MTN with Rwanda and as well as celebrating Rwanda through music. We also have launched the Caller Tunes Awards, okay, and this is going to be an exciting journey along with Iwachu, okay, wherein we are asking all Rwandans to vote their favorite artists, okay, and we've got amazing prizes to be won for the artists in the next 2 months. So all these things, what we've done, whether it's the launch of Nicho Jihe as a campaign, whether it's the Caller Tunes Awards, whether it is Iwachu Musica, MTN believe that in Rwanda music binds everyone. That is why MTN has always been focused on promoting music all the year around. Iwachu Musica is our flagship sponsorship, okay, and we've been doing this for the last few years. We really love to see the excitement that happens across the country when people unite to watch, Iwachu Musica. I mean, this is a platform where not only do we promote our amazing artists, but we also promote people to join hands and appreciate music. Iwachu does not come with an entry fee, okay, for people to watch. It's complete democratization of music. So anybody who's interested to hear that day are most welcome to just walk into the arena to watch our favorite artists. This year, I'm hoping that it's going to be even more exciting than the last year, even bigger than the last year. Whatever mistakes we made, I'm sure we'll get corrected this year, okay, and it will become all the more exciting. From MTN standpoint, we do not take this event for granted. Every happy face, every little child. When I go to Iwachu, you see the first row is always booked for the children, okay, and they're the biggest dancers, okay. They are the future of music, they're the future of MTN, they're the future of this country. So it feels amazing to see everybody participating, coming in flocks. We will continue to promote music because music transcends language. I can't speak Kenya, Rwanda, but the Rwandan music gets me, okay, which is great. All these artists, even I don't understand what they're talking about, but when they sing, it touches my heart, right? So music transcends time and language. Okay, and that's a beautiful way to celebrate this country. So we'll continue to support, okay, and we can get better and better and better. Thank you so much. biciye mu magambo make arimo arashimira avuga n'urugendo no gukunda umuziki nubwo abatabyumva neza ngo bimukora ku mutima urumva ko na beat zikora ku mutima. Ikindi rero navuga ni kuri Caller Tune ni ikintu MTN
balonshinze ejo bundi hari award y'abahanzi bari muri Colatune bivuga ngo muri urugendo tuzagira Colatune tuzaba turi kumwe nabo bivuga ngo harimo no gukangura abanzi gukomeza kubatora kugira ngo ibyo bihembo bya MTN bya Colatune bazabyegukane kuko harimo amafaranga harimo 12 igihembo gikuru bivuga ngo rero harimo kuba twakangurira abanyarwanda gutora abahanzi babo kugira ngo nayo mahirwe nayo mafaranga tuzabona umuhanzi wacu wazayegukana reka mena BPR mu rugendo rwacu tugiye kugendana rwa MTN wacu muzika igira ikibitubwira. Good afternoon once again. So my name is Patricia. I am the acting head of marketing, corporate affairs, and citizenship. As I mentioned earlier, we are so excited to be part of this big festival as BPR. It is our first time to be, of course, part of it, but we do know all about it. We've seen what has been happening in the previous years. Why are we taking part? We want to take part in this festival because we want to get closer to our people. BPR Bank has been around for 50 years. Last year we celebrated 50 years in Rwanda. But we haven't really had a chance to move around the country to talk to our customers. We do have a big network. We cover we have 73 branches all over the country. We have many ATMs, around 59. So our bank is accessible in most of the towns that we'll be going to. But for us, it's a chance to connect to our people, to get them to know more about our products. We have very good products, digital products. We have a mobile loan where someone can borrow 1 million very quickly without a hassle. So we want to push more of these products. We have our, we can find our services on the phone. You just have to dial *150#, and then you'll be able to access our services. We know that there are so many people that are not banking. There are many people in the different towns that don't use banks. So we want to get more people on board and get them to join this trusted bank, the People's Bank. We're all about people. We're for people for better. So we really want people to join us and get more access to our products. And of course, later on, there will be other products that will be revealed as we get into the festival, which we can't disclose now. But we're excited. We're coming to you with new products. Thank you very much. Ndatekereza ari umwanya kuba twatangira ibibazo. Murakoze. Katwaki cyane nitwa Patrick the Entertainer. Ari igihe umuntu aba yarabajije kenshi bikaba ari ngombwa atakibaza. Ntabwo umunsi nje kubaza ahubwo nje gushimira by'umwihariko umukire. Ntekereza ko ngira ngo guhera 2011 tubona guma ya mbere imyaka 15 agishikira umuziki by'umwihariko n'abaregend banyuze muri guma tugiye kongera kubabona ni byiza cyane. Ikindi nakarina apukeza cyane karimo abahanzi navuga bagezweho bakora neza. Ntekereza ko ngira ngo kuri no nshuro kuvuga ko none hitarife ya ngira ngo bigoye urebye Davis ibikorwa bye nabishidikanyaho. Maestro Precizi Bushara afite na IP nziza cyane mukwiye kujya kureba Marina Debora Loskana ahubwo umuntu wenda Kevin Kade ubushize yaradutengushye yagiyemo niyaza uyu munsi na press conference yaradutengushye wenda ibyo byo wabikirininze. So ariko icyo vano kuno kugushimira uruhare hanyuma uyu munsi none Primus kuva 2011 mukorana nirihe banga ryabayeho ryatumye umunsi none mugikorana ko abandi batangirana n'abafatanya bikorwa bikangira batandukanye. Uyu munsi none twabonye mugira na BPR ni ibintu byiza cyane. Icyo fa nababaho ikinini no kugushimira hanyuma wakoshiriye banga ritumye uyu munsi none kikumwe na Primus. Murakoze cyane. Wenda mbanje guhera ku cya Kevin Kade ho ntago turi gushidikanya ko n'ubushize hajemo
ibikorwa yaragiye mu byihutirwa by'igihugu ariko n'ubu ngubu navuga ko biri ku murongo nta kibazo dufitanye nawe nta kibazo afite nuko badahari yari yarabisabye kandi abisaba navuga mu byumweru 2 bishize nta rindi banga ryo gukorana na Primus nuko nkuko bivuze kuva 2011 I think ahubwo ni kuva 2008 tugendana mu rugendo nuko ntago turabatenguha mu byo twababwiye mu byo twemeye gukora mu byo bifuza ko dukora mu bufatanye bwacu bwa buri munsi nta kibazo na kimwe kirabamo kugira ngo tube twatandukana ari nabyo twifuza n'abandi bafatanyabikorwa na MTN tumaze kugendana urugendo rw'imyaka 4 dutangiye umwaka wa 4 bivuga ngo nabo twifuza kuba twakomezana nabo n'urundi rugendo na BPR ije muri entertainment tugomba kubereka ko ibyo bifuza kugeraho ibyo batekereza kugeraho ibyo bashaka muri entertainment kuko bazabibona kugira ngo nabo tubashe kugendana urundi rugendo rw'igihe kirekire nta rindi banga rero ni imikoranire ibyo uvuze ukabikora kandi ukabikora mu gihe gikwiye akoze yeah. Yes, thank you. I had a very good translation here. So, answering your question, Primus believes in the power of music in bringing people together. And we've seen this throughout our journey. We've seen Rwandans getting together through music. And this spirit of togetherness is part of Primus brand. It's part of the DNA. We want to bring people together. And this spirit lies at the heart of our brand and at the heart of the festival of Iwatch Musica. This is why our partnership continues to grow and expand. Thank you. Mwiriwe, nitwa Serge, ndi manager wa Kevin Kade. Impamvu adahari nuko dufite album tuzasohora mu gihe turimo gukora Iwacu na muzika. So twe dukeneye hari indirimbo twe dukeneye gusohora kuri album zagomba kuba recorded muri US, niyo mpamvu adahari. Ndumva ari icyo ngicyo nabasobanurira. Murakoze. Murumva ko ari ikintu gikomeye ko abanzi bacu basigaye bajya kuri recordinga muri US no gushutinga ama videos. Urumva ko umuziki ufite aho uri kugera. Murakoze. Nitwa Pasi nkorera Radio na TV1 Rwanda. Ikibazo cyanjye mbere na mbere ndashimira EAP nkanashimira abafatanyabikorwa muri rusange. Kare hari umuntu twahoze tuganira arambwira atari ko aya mazi ko hari abantu batanywa amazi hano ubwo biba bimeze bite. Ntabwo yarashatse kuvuga ahangaha ariko nk'umwaka ushize hari abo twagendanye mu rugendo ruzenguruka nyine turere twaciyemo, bamwe bakavuga bati abafatanyabikorwa byaba byiza noneho natwe bagiye batureba noneho rya vumbi twatewe na King James tukareba uburyo turimanura. So nakari kanyuzemo. Hanyuma ikindi nakibazaga EAP, twabonye abahanzikazi bagaragara gake cyane. Umwaka ushize twari dufite Ariel Ways, uyu munsi harimo Marina. Ni ikibazo cy'ubuke bw'abahanzikazi cyangwa ni ikibazo cy'ubushobozi bwabo kujya muri ibi bitaramo? Hanyuma ikindi nsorezaho ni nk'impungenge twagiye tubona ibitaramo bizenguruka igihugu, usanga nyine akenshi tworohereza ababireba kubibona nyine ku buntu nta wishyuye. Hanyuma rero nkaba n'undi wese ashobora kwibaza ese nta gihe kizagera noneho ba bantu bakurikira ibitaramo byacu cyangwa se by'abahanzi wenda Davis yajya gutaramira hariya ntibaze bitewe n'uko yagiye kubishyuza kandi bamenyereye kubireba mu buryo bworoshye? Ngo izo mpungenge mfite niba hari icyo muzitekerezaho mwaza kudusangiza. Murakoze. Okay, urakoze. Ku kibazo warubajije cya mbere okay, kamanza mvuye ku cy'amazi yo turi kumwe na Vitalo kuri inshuro
ariko urabona ko harimo n'agasembuye bivuga ngo iryo vumbi uzarimanura neza, ariko noneho kuri iyi shoti kugeza kutajya mu ivumbi. Ku kindi warubajije